uburyo butasubirwaho umutegetsi wa Ukraine Vladimir Zelensky yinjiye ku murongo y'imbere ku rugamba nyuma yo kumara iminsi n'ikurikirana ari gutakaza abasirikare benshi abandi bahinduka inkomere ku buryo budasanzwe uyu mutegetsi yongeye gutungura abakurikirana hafi intambara ya Ukraine ubwo yinjiraga mu birindiro byari bimazemo iminsi birimo imirwano ikomeye mu rwego rwo kurema agatima abasirikare basigaye ku murongo y'imbere ku rugamba ubwo yinjiraga no mu mavuriro akomeje gufasha abakomerekeye ku rugamba kugira ngo abahe imigdali ndetse agira ngo abarimemo icyizere cyo gukira vuba bagasubira ku mirongo y'imbere ku rugamba bijye bitewe n'uko akomeje gutakaza abasirikare benshi ku rugamba ndasubiramo mu buryo butasubirwaho umutegetsi wa Ukraine Vladimir Zelensky yinjiye ku murongo y'imbere ku rugamba nyuma yo kumara iminsi n'ikurikirana ari gutakaza abasirikare benshi abandi bahinduka inkomere ku buryo budasanzwe uyu mutegetsi yongeye gutungura abakurikirana hafi intambara ya Ukraine ubwo yinjiraga mu birindiro byari bimazemo iminsi birimo imirwano ikomeye mu rwego rwo kurema agatima abasirikare basigaye ku mirongo y'imbere ku rugamba ubwo yinjiraga no mu mavuriro akomeje gufasha abakomerekeye ku rugamba kugira ngo abahe imigdali ndetse agira ngo abarimemo icyizere cyo gukira vuba bagasubira ku mirongo y'imbere ku rugamba bijye bitewe n'uko akomeje gutakaza abasirikare benshi ku rugamba kuva ku munsi wa kane w'icyumweru gishize uyu mutegetsi wa Ukraine Vladimir Zelensky akibona raporo iva ku rugamba yamenye ko yatakaje abasirikare basaga 360 kugeza ubu ku munsi w'ejo byagaragaraga ko ubutegetsi bwa Ukraine bukomeje kubura abasirikare benshi ku murongo w'imbere ku rugamba bivuye ku mbaraga igisirikare cy'Uburusiya cyongereye mu bikorwa bidasanzwe byaberaga muri Baumatic Kherson za Provadike mu bice biri kuberamo imirwano ikomeye muri iyi minsi gusa abasesenguzi n'abakurikiranira hafi inkuru zose za Ukraine ziva ku murongo w'imbere ku rugamba bavuze ko ubutegetsi wa Ukraine Vladimir Zelensky kuba akomeje gukoresha ibishoboka byose mu gushimira abasirikare b'igihugu cye kuba bakomeje kuryama ku butaka bwabo ni ikintu kigaragara ko akomeje kubona umubare mwinshi w'abasirikare batakariza ubuzima ku rugamba agafata icyemezo cyo kubasanga aho bari kugira ngo yereke abo basirikare kari kumwe nabo nibura n'abasigaye ku murongo w'imbere ku rugamba bamenye ko akiri kumwe nabo kandi bakibona umusada w'umukuru w'igihugu mu minsi mike itambutse kandi amakuru yavugaga ko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byamaze kugabanya imirongo 60% by'ibyo byageneraga perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky bivuye ku nyandiko z'ibanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahicize zikajya ku karubanda bimwe mu bihugu bikifata nubwo hari ibihugu byongereye imbaraga zabyo ku byo byatangaga kugira ngo Ukraine ikomeze yihagarareho imbere y'igisirikare cy'Uburusiya uyu mutegetsi mu magambo akarishye ari kuganira na bamwe mu bari mu bitaro ndetse n'abandi hari aho yageze ku birindiro by'urugamba yageze ati ndashimira mwese muri hano by'umwihariko inzego z'ubuzima z'igihugu cyacu zikomeze gufasha abasore n'inkumi bakomeje kurwanira ubutaka bwacu kubwo gushaka insinzi n'amahoro ku buryo burambye mwese ndabasabira ibyiza kandi ko mwagize ibibazo ku rugamba ndabifuriza kuba mwakira mukagaruka vuba kuko igihugu kibakeneye aya magambo abasesenguzi baganira n'abanyamakuru bo mu Burusiya bavuze ko aya ari amagambo agaragaza ko buri wese mu gisirikare cya Ukraine uyu munsi agikenewe mu gutanga umusada wo kugira ngo Ukraine idakomeza gutakaza ku rwego ruri hejuru uko igisirikare cya Ukraine kandi gitakaza benshi niko gitakaza intwaro ndetse n'ubutaka bari kurwaniraho bikinjira mu gisirikare cy'Uburusiya bigaragaza ko Vladimir Putin nabo yihuje muri rugamba bafite ubushobozi buhagije ati kuba afite indege zitagira abapilote ziri gukoreshwa muri iyi ntambara ya Ukraine ziturutse muri Iran kuba kandi afite abanyacyiciniya bo mu gihugu cye akaba afite nabo Wegener Group kuba kandi afite n'umusada wa Belarus kwa Alexander Vragachenko akaba afite n'ibihugu bimurira inyuma mu buryo bwose bushoboka birimo Ubushinwa bwa Xi Jinping ntibigaragaza ko igisirikare cy'Uburusiya gifite morale ku murongo w'imbere ku rugamba ku buryo kuba bahangana na Ukraine yamaze guta morale ari ibintu bigaragaza ko Uburusiya bugomba kubona intsinzi muri iyi minsi ariko kandi ku rundi ruhande abasesenguzi n'abakurikirana hafi akantu ko kandi bakavuga ko kuba mu minsi mike ishize ubwo inyandiko z'ibanga za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zajyaga hanze na Jackie
Tesla amakuru akamenyekana ko uyu mutegetsi wa Ukraine yagiye akoresha amafaranga yoherejwe nk'inkunga y'umusada mu bya gisirikare ku rugamba we akayanyereza n'abandi ba general bakomeye ndetse n'abategetsi bakomeye muri iki gihugu ari ikindi kintu gikomeza kugabanya morale y'abandi basirikare bakomeje kurwanira igihugu cyabo bikavuga ko bagomba gucika intege kuko abo bafatanyije urugamba batari kumwe nabo ahubwo bari kunyereza amafaranga yagakwiye kubaha imbunda bakeneye ku mirongo y'imbere ku rugamba amakuru y'ingenzi akavuga ko kandi Vladimir Zelensky mu nama rukokoma n'abasirikare bo bakomeye muri iki gihugu ku munsi w'ejo kuri leta major y'igisirikare cya Ukraine yababwiye ko icyo ari cyo cyose kigomba gutangwa kugira ngo nibura urugamba ruhagarikire uyu munsi aho ruri mu burasirazuba bwa Ukraine gusa birinda ko igisirikare cy'u Rusiya nabo gifatanyije nabo bakambuka umugezi wa Dnipro kuko byaba bibi mu murwa mukuru Kevin n'ibindi bice by'iki gihugu kwababwira ko nubwo uyu mutegetsi ari kuvuga bi umuvugizi w'Uburusiya mu masaha make atambutse Lieutenant Colonel Gorkonachev yavuze ko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bikomeje gukoresha iturufu y'ibitero shuma mu bice bigenzurwa n'Uburusiya ari bibahatira gukomeza gukoresha ingufu zikomeye mu kureba uburyo baryama mu buke bagenzura by'umwihariko kandi yagarutse kuri Carson Zavirovira na bombati zose mu bice byometswe ku Burusiya kubw'amahitamo ya rubanda bivugwa ko umutegetsi mukuru w'Uburusiya Vladimir Putin yavuze ko umutekano no Burusiya n'Abarusiya ugomba kugera no muri ibyo bice byimitswe ku Burusiya twababwira ko mu masaha make yatambutse ubwo umutegetsi wa Ukraine Vladimir Zelensky yajyaga ku murongo w'imbere ku rugamba bamwe mu basesenguzi bavuze ko icy'ingenzi kandi gikomeye yemereye abasirikari ari kuwongerera ibimodoka birwanira ku butaka ndetse kandi agashaka n'ingufu zo mu kirere nk'indege z'intambara za F-16 yemerewe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikavuga ko zageze no muri Polonye kwa Andrej Duda ahubwo igisigaye ari ugushaka abafite ubumenyi mu gisirikare cya Ukraine bashobora kuzikoresha kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yigaramye Ukraine ivuga ko itabana abapilote bashobora kuzikoresha ku mirongo y'imbere ku rugamba kuko byatuma barakaza Uburusiya bwa President Vladimir Putin bagakoresha imbaraga zidasanzwe ku mirongo y'imbere ku rugamba ni byinshi cyane bikomeye ku ngingo zitandukanye zo ku mutekano diplomatique na diplomasi ku rwego rw'umuzamahanga turacyari ku munsi wa 419 aho intambara igezaho ikomeye ibirenze kuri bitatu bya kane bya Artinovsky byamaze kubohozwa n'igisirikare cyacu kiri kurwanira mu gice cy'uburasirazuba muri Redonetsk ni ibikorwa twari twateguye bisaga 33 twateguyemo operation ndende zigamije kwagura ubutaka tugenzura mu gice cyose cya Artinovsky ni ibice n'ibitero byatangiye mu gitoro cya kare cyane twari twabanje kubona umusada wo gushyigikira ibitero byacu byo mu kirere ibitero byacu byo ku butaka ibyo byose tukimara kubona ko byuzuyemo byuzuye twase dutangiza ibikorwa 63 bigizwe n'umuriro ugurumana w'imbunda zikomeye nibyo byatumye dutsinda abasirikare ba Ukraine maze dutera intambwe twigira imbere tugera no mu bice bya Shasomvu yani Kastantovinka muri Donetsk ibikorwa by'ingenzi twakoze byatumye umwanzi wacu atakaza cyane abarenze 290 mu gisirikare cya Ukraine ndetse n'abacancuro n'izindi modoka eshatu za burende ukongeraho imodoka 8 za pickup ukongeraho maratiporon kitodiko distance imwe mu modoka irazirwaho amarketi menshi cyane M777 sisiteme y'Abanyamerika NTPCU 50 batiri ya radari nayo y'Abanyamerika byose twabitwikiye muri ibyo bikorwa 63 twateguye kandi byari birimo ingufu zacu ku butaka no mu kirere umugambi nyamukuru watumye ibi bintu byose bitangizwa ni ibikorwa byari bimaze iminsi biri gukorwa n'umutwe wa Wagner Group umutwe wari ufite nibura 80% bya Artinovsky ibyo nibyo bikorwa byatumye natwe dushyirayo ingufu nyinshi zikomeye kugeza ubu turagenzura ibice byose bikoreramo inzego z'ubutegetsi